Itariki 24 z'ukwezi kwa gatandatu 2022. Ati Rwanda yongeye gukomeza ku nshuro yayo ya kabiri nyuma y'icyorezo cya COVID-19. Rwamagana nayo ku isonga, ifite abanyabugeni, ifite abahanzi, ifite aberekana imideri n'abandi bagiye batandukanye. Yarakomeje. Wowe kujya hejuru muri izo tuzi. Byari kera ntukwiye kuba umusangiza w'ijambo kandi dekisa dekisa. Ajya musa mushiki wanjye. Twe tuba twaje muri Art Rwanda kugira ngo tugaragaze impano zacu. Aba ni ababyinnyi, harimo abaririmbyi, iyi ni crew yuzuye bro. Manix bafite MC, ni uwabo, nta MC bakeneye, MC turamwifitiye. Ababeta demwa. Demwa twaje kwerekana ibyo dushoboye. Uyu ni wo mwanya tubonye kugira ngo twimenyekanishe yo. Yo, buri wese azarebe izi mpano ziri ahangaha, zirashimishije, ziratangaje, show my favorite. Show ngo show. Reka nyinshi ku ntoki nazo icyo zisobanura, inyenyeri nyinshi ku matwi nazo icyo zisobanura. Manix nta mukobwa uri mwana. Ntacyo navuga rwose, ntacyo navuga. Umuseke ngo ntacyo. Njye mafite today. Uramenye uramenye utazazira iyo mikaka irindwa bagifite ubukaka cyane abo mu kigero cyawe. Uramenye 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 utazazira iyo mikaka irindwa bagifite ubukaka cyane abo mu kigero cyawe. Aho wenda, aho wenda, aho wenda kibono cyanjye, aho wenda ntuzibuka yuko umurongo w'iminsi ari umurimo. Aho wenda, aho wenda, aho wenda kibono cyanjye, aho wenda buto bwanjye, aho wenda ntuzabyibuka. Niyo mpamvu itumye mbikubwiye yampunga. Ni muri Art Rwanda, murabona ko kabisa bimeze fresh. Sawa. Uwamenya yampunga, uwamenya yajya aca kure uziganya ni nzagukubita ikinyafu turi kunyigiraho turekeraho. Uragikora. Shaha nzakubita ikinyafu. Ugishakamo niko ngitangamo. Bya sérieux. Mbega kumiro. Mbega kumiro. Akabenshi n'akabandi. Nakaba. Ako nyine. Shaka kurya vanze. Kurya vanze. Kandi ndi umukambwe. Kandi ndi umukambwe. Mbega icyiciro. Mbega icyiciro. Aziko ndi umudari. Ariko ndi umudari. Amabara yanjye. Amabara yanjye. Yeah. Singa ikibazo. Problem. Ikibazo. Yaha. Kabi kajeze kandi Ni fo. Facing ikibazo. Facing ikibazo. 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 Kandi abanzi neza bazi ko ngeza Kubita yewe we. Nzagukubita ikinyafu nuyagara, nzagukubita ikinyafu. Kikabure. Gitarandoye ikinyafu. Hey. Mba ndeba ukuntu kirebesha n'abasore kabarobe. Nanjye kandeba. Ubwoko bwose bw'ibisindisha karabufata n'abagenzi abamenye. Nanjye ni. Bwari ibintu by'ibikabyo. Oya. Karishaka kuba roko. Loko. Gahinduranya utu boyfriend buri munsi gafite. Nanjye kaba kamfata. Hari Hey. utuntu kikora. Ujula. Ugakozeho wese. Nawe wawujumula. Niyo mvuyemo. Baraho kaba kambaza ngo mvuye he yewe we mbega kubera. Akabyayici n'akaba. Nakabandi we. Shaka ko ndavanze. Ashaka kunya. Mbega icyiciro. Ehehe. Agatunda agatunda. Nezerewe. Bam bam bam. Kandi namenye neza yuko nkunda by'ukuri. Oh, nanjye nzamwereka ko nta wundi nkunda atari we. Art Rwanda. Nzamuhoza ku mutima. mutima Nzamuhoza ku mutima Nzamuhoza, nzamuhoza, go! Nzamuhoza Nzamuhoza Ku mutima. Nzamuhoza, nzamuhoza, Nzamuhoza nzamuhoza. Ku mutima, yeah. Izuba. Abimuhira barihanagura icyuya muganga dore umunsi uragiye icyuya muganga Umunsi urashize. Balalam pam pam param pam. Ukwezi kuracanye, inyenyeri nazo ziraka, ikamba ryazo rirazisa, rirasabagira ijuru ry'iwanyu, mu kirere cy'iwanyu, niko kabyino. Ngaho se jya mu nzu dore imbeho ni yose genda ufata agapira ukinge mu gatuza. Mwe murazamuka mwese muramo kajye kurande bwicaye. Bikwiye Twakunde. byose n'ubuntu bwawe none Ati Rwanda, ati Rwanda, ndatuje Rwanda, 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 yo yo, ati Rwanda, ati Rwanda, yeah. Wari gushinyagura washaka gushima Bande yacu. ese mere mvuge nte kw'ibyo ufite byose byose ni ku bwawe byiza ni bibi maze yuko ubana nanjye iminsi yose Kubaho kwawe hafi yanjye. Gira ubuntu mwami mwami suko mbikwiye byose Ubuntu bwawe none ati Rwanda, ati Rwanda, ati Rwanda. Ku nshuro ya kabiri The Kiss yongeye kwitabirwa Art Rwanda, noneho aza nk'umunyamisango, umusizi n'ubuvanganzo. Reba n'iki kira. N'imifuka ndakaza. Nzi yuko ubana nanjye iminsi yose kwawe hafi yanjye kirungo mwami mwami Yesu bikwiye Twakunde. byose n'ubuntu bwawe none Ati Rwanda, ati Rwanda.